Batu uko bigaragara ntabwo ibi bintu bya kazungu byaba bitarimo amaboko y'abakomeye. Umuntu yakwica umuntu umwe akica babiri ariko kugera kuri batatu kugera kuri 12 urebye ntibyumvikana koko. Honorable Gatabazi akabyina ntabwo bintangaje byanteye ubwoba. Numvise ko ari ihuriro ry'abakono aho naguye mu kantu ngo igihumura yo nabashatse kushaka kugira icyo bambaza icyo gihe basanze naraguye mu gihumura naraguye igihumura rwose ntarazanzamuka ngo ugire icyo ubivugaho kugira ngo ngire icyo mbivugaho nanze guhuka natekereje Imana y'isi n'ijuru ntabwo wigeze kuri telefone kuri WhatsApp kuri social media zitandukanye uvugisha bwana honorable Gatabazi nubwo nawe naramuhamagaye Gatabazi iki yasize ibintu naso naba pina uburo mukono uri igisambo gusoma ngiye kubivugira wundi na mbonye akanya ko kubivuga. Kasi epizo niko nitwa rekanezere ko umeze neza cyane wo kuri ikibigano bya Max TV rekanezere ko uri amahoro ndagusuhuje ndanagukomeje nimba utameze neza cyane ari na kongo hayikaze mu nkuru y'ibigano tubagezaho kuri Max TV umunsi ku munsi ku bantu badukurikira bari hano mu Rwanda ku bantu badukurikira bari mu bihugu bitandukanye byo hanze muri diaspora hirya no hino ku isi hatandukanye mwese ndabasuhuje n'ukuri kandi mbahaye n'ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi ngiye kuganira n'uyu mubyeyi akaba n'umuyobozi akaba n'inararibonye akaba n'umwe mu babyeyi mu by'ukuri mukunda inama ze yitwa Boniface Rucagu. Nagaru rwambere tugiye kuganira kuri Max TV twamusuye n'ubundi ku kazi nkuko n'udusanzwe tumusura twanakiriwe neza cyane tujye kuganira ku bintu bitari byinshi ibintu bigera nko kuri bibiri reka mbanze mbahikaze mu byeke mbahikaze kuri Max TV urakoze Cassien ndagusuhuje ndabashimiye nsuhuje n'abatwumva n'abatureba bose yego ngira nti ngenga bitekerezo ya genocide tuyirandurane n'imizi yayo yose tuyitwike ishye ikongoke ubuziraherezo n'amashingo kacikacika maze tube abanyarwanda bazima yego bakunda u Rwanda n'abarutuye baharanira kwigira no kwihesha agaciro agaciro yego amashingo kacikacika yego reka mpite mpera aho ngaho nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame mu minsi yashize yigeze gukomoza ku kintu kijyanye n'abakono avuga ati ibyo bintu narabyumvise atari kuntungurwa ndababaza nti ibyo bintu by'amoko numva mu gice cy'iburengerazuba by'amoko ari byo bya wa mwanda washyize igihugu mu kaga nanone kandi byagarutse mita ndavuga nti reka ndebe uyu mubyeyi yatuganirize twagerageje kumushaka ariko abafite inshingano nyinshi umunsi kwageza amahirwe n'umugisha wo guhura nawe uburengerazuba n'igice mwayoboye igihe kinini n'uburengerazuba amajyaruguru yego amajyaruguru okay n'igice mwayoboye igihe kinini ni n'igice cyavuzwemo ibintu bijyanye n'abantu bishyize hamwe bintu bitavuzweho rumwe bira bintu mu myaka yo hambere byari bihari ese bije ubu ngubu reka tubanze duhera aho ngaho urakoze cyane ibintu by'amoko arega amoko si ikibazo amoko nta n'ikibazo ubwayo ashobora gutera ndavuga ngo ubwayo amoko ntavuga amoko ntacyo ashobora gukora amoko akorerwa n'abayiyumvamo avugirwa
n'abayiyumvamo akorerwa n'abayiyumvamo mu byukuri rero nge nakubwira ko mbere ya 59 nge nariho kuvuga moko ntashe byari bitwaye amoko yitwaga yitwaga imbaga y'inyabutatu ya gihanga wahanze u Rwanda kuvuga umuhutu umutwa umututsi ntacyo byari bitwaye ariko icyo gihe hari n'umwihariko yuko ababaga bafite ubutunzi inka nyinshi muri rusange abahutu abatwa abatutsi yari imbaga y'inyabutatu nkuko nakubwiye ya gihanga ariko noneho mu mibereho akabimyumvire yuko abafite inka nyinshi babarirwa mu bwoko bw'abatutsi ababarirwa mu ziringaniye bakabarirwa mu bwoko bw'abahutu batagira inka neza neza bakabarirwa mu bwoko bw'abatwa ni nayo mpamvu hari abatutsi hari abantu babarirwaga ko bafite inka nyinshi zagabanuka bakisanga bitwa abahutu habaga nabo babaga ari abahutu bazamuka bagira inka nyinshi bakasanga babarirwa mu bwoko mu batutsi yewe n'abatwa bikaba cya kimwe ni naho nk'umutwa witwa Busyete yaje abamukomuka bose baje kubarirwa mu bwoko bw'abatutsi kubera yuko yabonye inka arakira bituma mu mibereho bamushyira mu bwoko bw'abatutsi icyo gihe ntacyo byari bitwaye no guhura nawe nkakubwira ni wa mwana w'umuhutu we cyangwa se wa mwana w'umututsi cyangwa wa mwana w'umutwa we ntacyo byari bitwaye kugeza muri 59 ndabivuga nk'umuntu wabibayemo ntacyo byari bitwaye ariko abakoroni bamaze kubikoroga bagamije kuduteranya bakoresheje ubwoko bw'abahutu ngo bumeneshe abandi banyarwanda itwa mu bwoko bw'abatutsi babatwikije babasenyeje babice babameneshe baje kuba impunzi kandi bari bafite igihugu cyabo icyo gihe kuvuga moko byatangiye kwitwa amacakubiri kandi koko nibwo bwari ubwa mbere abanyarwanda bamwe basenyera abavandimwe babo babatwikira babasaba babamenesha babaziza gusa yuko ari abatutsi ndetse tugiye tunabivugisha ukuri harimo n'abahutu kubera ko bari batunze banameneshejwe bajyana n'abatutsi icyo gihe rero kuva icyo gihe muri 59 kuva kuri ku ngoma ya Perezida Mbonyumutwa asimbuye ingoma ya cyami ku ngoma ya Kayibanda ku ngoma ya Habyarimana amoko yakoreshejwe mu gusenya ubumwe bw'abanyarwanda yakoreshejwe mu kubiba amacakubiri mu bana b'u Rwanda
yumvikana nabi no kwisi hose bigeze noneho muri 94 ubwo habaye genocide yakorewe abatutsi bibagahoma munwa kwisi yose imenye ko mu Rwanda hari ikibazo cy'abantu batavuga rumwe kubera moko kandi abandi bakaduseka ndibuka ko preza Nyerere yavuze ati ariko mu Rwanda ntabwo hari akwiye kuvugwa moko ati bari abantu bo mu Rwanda bavuga ururimi rumwe bafite umuco umwe ati ntabwo bya bari bakwiye kuvugwa ko hari amoko ari mu Rwanda ariko byarabaye kubera abakoloni yego sinzi nimba noneho rero yego tugarutse ku byejo bundi byabare mu karere ka Musanze mu murenge wa Kinigi ibyabaye byabayeyo byagaragaje kuko kuva muri 59 kugeza ejo muri 94 moko yumvikanye nka akura amacakubiri mu bana b'u Rwanda aho leta y'ubumwe bw'abanyarwanda rero isimburiye leta yabicanye leta y'ubumwe bw'abanyarwanda yatangiye kubaka kongera kubaka ubumwe bw'abanyarwanda yego itangira gushyiraho gahunda ya ndi umunyarwanda ndi umunyarwanda n'ubwoko bw'abanyarwanda twese twiyumvamo nidukoresha ko turi abanyarwanda bizagenda byibagiza abanyarwanda ibikomere byatewe no gukoresha moko byabaye kuva muri 59 kugeza muri 94 bizahita byibagiza amoko yakoreshejwe mu ntambara y'abacengezi yamaze hafi imyaka 5 mu majyaruguru no mu burengerazuba bw'u Rwanda icyababaje rero abantu nukubona noneho mu karere ka Musanze mu murenge wa Kinigi humvikana yo ihuriro ry'abakono bakora inama ari abakono bashyiraho umutware ari abakono rero bamwe baravuze ngo ni ukumwimika ari umutware w'abakono mu bihe tugezemo no muri ayo mateka yose twumvisemo ntabwo ibyo byari bikwiye ntabwo kubugomba kwiyumva ko bugomba guheza abandi nta mashyirahamwe agomba kwiyumva ko agomba guheza abandi bati ni umuryango guhura ku muryango no kwishyira hamwe n'ibisanzwe mu muco wa Kinyarwanda reka nemeranye nabo guhura uko umuryango ni bisanzwe mu muco wa Kinyarwanda mu muco w'u Rwanda ariko rero ibyo birashaka kuvuga ngo muri abo watumiye uri buze gusangamo noneho utaheje watumiye nabo mu bundi bwoko butandukanye siko byagenze rero muri Kinigi ni nacyo cyababaje igihugu ni nacyo cyaduteye agahinda twese naho kumuryango abo mu muryango iso yitwa nde ngewe yitwaga nde yitwaga Munyentwari abo mu muryango kwa Munyentwari bashobora kugira urubanza bagahura ariko wari ugasanga batumiye abo kwa Rucagu batumiye abo kwa Honorable Tito Rutaremara batumiye abo kwa Budirun Karim Harerimana ugasanga atari abo kwa Munyentwari bonyine ibyo nta kibazo ikibazo nuko basanga arabi wawe gusa bakane ndetse akanarebwa n'icyo mwari mugamije kandi uramuka wenda wishimira munye wenda wibuka imyaka munye ntwari amaze atabarutse ndahamya kutatumira abo kwa munye ntwari gusa niba nta kindi uhiye cyane rwose ni ukuri ibyo muvuga
kuki abakono ntabwo muri abavuba byari byarigeze byakabaho yuko aba bantu bihuza cyangwa se nuko aribo bihuje bakamenyekana n'abandi bantu ibitwita abaki aba n'aba nabo bajyaga bihuza mbere ho gatoya mbere ho gato yuvuga mbere ho gatoya rero mama suravuga muri leta za demokarasi cyangwa suravuga mbere sinza aho byihurije uratubwira aho ni kubera ko abakono abantu bamwe kwanza narira zina rya komeje bamwe banarimenye ejo bundi aho bihurije abandi bari basanzwe barize batazi ko bafite imbaraga abandi bati ubu bwoko bw'abakono nibo bumva ko bari hejuru y'abandi bantu utekereza ko ariye impamvu bari bihurije hamwe bobo nimba ari ubwa mbere byari bibaye njyewe sindi buze gutekereza impamvu zindi bari bihurije hamwe ariko impamvu imwe yonyine nuko daha agacira amateka twanyuzemo guhera muri 59 icyakabiri nuko utareba kure ibyo dukwi ibyo duka irihuriro ryacu icyo tugamije kizatugeza he ugereranije n'icyerekezo cy'igihugu nibyo gusa yego uvuze ku kintu cyo kutareba kure hari byagiye binengwa n'abantu batandukanye birimo n'abayobozi ndetse n'umukuru w'igihugu yarabinenze bitabiriye uriya muhango wo kwimika umwami w'abakono utekereza iki ku bayobozi bitabiriye kira gikorwa tuvuye kubategereje kwihuza mu byukuri nabo ubwabo mbere na mbere mvuga icyo mbitekerezaho kuba baragiyeyo ntabwo nabanenga icyo nabanenga nuko bamaze kwitegereza bamaze kumva ibivugwa bareba irimo gukorwa bareba n'ababakikije aho ngaho bagakwiriye kuba baravuze bati kuba mwahuriye hano si bibi ariko kuba harimo ivangura si byo bihuje n'icyerekezo cy'igihugu kugira umutware wanyu w'abakono bonyine muri iki gihe si byo Leta y'ubumwe bw'Abanyarwanda irasaba ko Abanyarwanda biyumva mu bandi ntihagire Abanyarwanda biyumva ukwabo kugira ngo tudasubira mu macakubiri y'amoko yashegeshe iki gihugu abo bayobozi rero baba baravuye aho babivuze bati ibi bintu sibyo yego naho ko baragiyeyo nge natekereza wenda ko batari bazi neza ibiri buze gukorwa ariko aho babimenyeye nk'abayobozi umuyobozi yabonye ikibi aho akiboneye ntabwo agomba kugenda atakigaye icya kabiri adasabye ko gikosorwa yego kandi iyo abayobozi bakinenga bagasaba ko gikosorwa ntabwo biba byarababaje igihugu yego ntabwo byari gutera ikibazo mu gihugu n'inzego zose z'igihugu zari kubyumva zari kuvuga ati ikintu cyari kibi ariko abayobozi bakigaruye mu nzira nziza nicyo mbivugaho rero yego abantu bari kureba kano ka video kari mu ma video ya trendinze cyane kuri social medias kanyakubahwa gatabazi ubwo yari yitabira uno muhango ino video ikimara kukugera mu maso niki kintu wese utekereza ukimara kubona kano ka video ari guce ku mudiho mu byukuri ntawe bitandiye n'ibyo maze kuvuga wenda kujyamo
onorable Gatabazi akabyina ntabwo bintangaje arahimbarwa ariko amaze kubyina amaze guhimbarwa nk'umuntu mukuru n'umuyobozi kuko yabaye mu nzego nyinshi z'ubuyobozi ubuyobozi nibuhanagurika aba yaratanze aba yarabikosoye akabiha umurongo akabiganisha mu murongo igihugu gishaka kuba yarambaye umushanana ntacyo bintwaye kuba yarabyinye ntacyo bintwaye yarahimbawe ntacyo bintwaye ariko aba yaraboneyeho kuvuga ati twishimye twitagatuye ariko icyerekezo cy'igihugu ngikiriye nuko bakuba umwe bw'abanyarwanda butarimo guheza abandi butarimo kuvangura iri huriro rya hano ni muri ganishe ahandi hehe mu cyerekezo cy'ubumwe bw'abanyarwanda abantu bagiye batanga ibitekerezo bati nde bati yararengereye ntiyagombaga kuhagera bati yarari muri probation nundi yari umuntu tarufite akazi yagombaga kuba ari kwitwara neza kugira ngo arebe ko ya ya ubwo nabyo leta niba yaramuvanye mu nshingano ntabwo yamubuje kujya mu bandi yego ntabwo ibyo byabayeho ntabwo yamubuje kwishima n'abandi ariko nk'umuntu wabaye umuyobozi icyo leta imusaba ahariho hose ni ugukomeza kugenzura niba ubumwe bw'abanyarwanda budahungabana nuko ukomeza kureba niba gahunda yandi mu munyarwanda idahungabana yaramuka ibonye gahunda yandi mu munyarwanda ihungabanye akabigarura yabona ubumwe bw'abanyarwanda buhungabana akabigarura akabishyira mu cyerekezo cya leta y'ubumwe bw'abanyarwanda kubaka ubumwe ugakomera kuha kugana muri gahunda yandi mu munyarwanda yego kandi twa byakomeje kuvuga cyane Bwana Kasi umuntu wese uzagenda yiyumvamo ubunyarwanda aho azagera hose haba ku mudugudu haba mu kagari haba mu murenge haba mu karere haba mu ntara haba mu rwego rw'igihugu haba mu rwego mpuzamahanga yego akagenda avuga ko ari umunyarwanda azashyirwa neza cyane ejo ndarano biruka kunyarukira ya nawe ngivuga ko ndi umunyarwanda naradamaraye cyane naradamaraye rwose ariko umuntu uzagenda akagisha ngo ndo mu bwoko bw'abahutu ndo mu bwoko bw'abatutsi ndo mu bwoko bw'abatwa akirengagiza kuba umunyarwanda uwo ntazashyirwa neza yego ahubwo ashobora guhura na kaka turamuburi neza rwose turamuburi hakiri kare amatsiko abantu bagize nanjye ndimo nimba atari ibanga ukimara kubona kariya ka video ntabwo wigeze kuri telefone kuri WhatsApp kuri social media zitandukanye uvugisha bwana honorable Gatabazi ndakumenyesha rwose mvugishije ukuri mbibonye nabaho kubibona mbere na mbere tujye tuvuga neza ibintu uko bigomba kuvugwa kubibona byonyine nta kibazo byanteye kuko ntari nzi ikishe ihuriro yarari miryari wabonye ce ku mudihoguza nabonye ce ku mudihoguza none ko hari ahantu yatashye ubukwe ntacyo nabibonyemo uravuga uti hano rwose uyu mubyeyi yizihiwe yego yego ahubwo byanteye ubwoba numvise ko ari ihuriro ry'abakono aho naguye mu kantu ngo igihumura yo nabashatse kushaka kugira icyo bambaza icyo gihe basanze naraguye mu gihumura naraguye igihumura rwose ntarazanzamuka ngo ugire icyo ubivugaho kugira ngo ngire icyo mbivugaho nanze guhuka natekereje Imana y'isi n'ijuru aba bantu
bibagiwe ko amoko ivangura rya amoko ari ryo ryatumye abanyarwanda bahera hanze bahezwa hanze imyaka irenga 30 bibagiwe ko ivangura rya iheza rya amoko ari ryo ryatumye abanyarwanda bo mu bwoko bw'abatutsi bicwa muri 59 62 61 62 muri 73 bakirukanwa mu mashuri bazira ubwoko none bakirukanwa mu kazi bazira ubwoko bakanimeneshwa bibagiwe ko ari byo byatumye abatutsi bishwa muri genocide yakorewe abatutsi akicwa abantu barenga miliyoni bazira ubwoko aba bantu babitekereje bate ibyerekeye kuvangura naguye igihumura ubu nibwo natangira kuzanzamuka ubu no ubu ngubu akabara gakaragara ubu ntangiye kuzanzamuka rwose ubu akayaga nibwo kazi ubu nibwo natangiye kumenya aho ndi ubu nibyo ari natakaye Inwamenye ikigukubise. Nase no kubitwa ni nkuru. Eh. Abana b'u Rwanda akakanye bararenzwe ibagiwe akaga u Rwanda rwagiyemo kubera amoko. Mhm. Ivangura rya amoko. Yego. Guheza abandi. Mhm. Aho mba nkukubiswe ni nkuru. Yego. Uburamuhamagaye. Oya, nanu. Sinda muhamagara. Eh. None. Namuhamagara nti uti byagenze bite kamuhamagara uti se umukuru w'igihugu yaramuhamagaye nyuma y'umukuru w'igihugu wahamagara wowe oya waburinde rekada umukuru yavuze ntabwo wavuga ntuvuga nyuma y'umukuru icyo ni kizira kirazira kigomba no kuziririzwa neza eh ngirango ahubwo nino kutibuka umuco w'indangagaciro umuco w'indangagaciro kirazira ivangura rya moko kirazira guheza abandi izo ndangagaciro barazibagiwe kandi duhora tuzitoza Arega buriya gutoza nuko tubivuga tukabigira birebire cyane ni ibintu bibiri utoza kwanga ikibi aho cyaturuka ahari ho hose kabone nubwo cyaturuka kuwawe yego tugatoza gukunda icyiza kabone nubwo cyaturuka ku mwanzi wawe atanze ni ibintu bikomeye gukunda icyiza aho cyaturuka hose nubwo cyaturuka ku mwanzi kwanga ikibi nubwo cyaturuka kuwa nubwo cyaturuka kuri papa wawe ugomba kucyanga ubundi nizo ndangagaciro ebyiri zikomeye mu buzima izindi zose zishamikiye akasoba abantu ba ye kuvuga bati uyu mubyeyi ni gute atahamagaye uyu kugeza kuri ubu ngubu yarahuye na insanganya aho bantu se aho bantu bo mbere na mbere mvuze ibintu bibiri mbere na mbere maze kumenya ibyo ari byo mvuze ko nasuye no kubitwa ni nkubu ntiwamenye iki gose baranenga ko nakubiswe ni nkubu yego icyakabizi aho nzanzamukiye nsanga umukuru w'igihugu yarabahamagaye yaranegeze ko nanze kuvuga inyuma y'umukuru w'igihugu ntacyo bashobora kunenga rwose bati umugabo ahaguye undatera utwatsi wagombaga guhamagara mbese nateye yibuye urabona ati wahasize nta kintu uhambaye Eh. Arega. Eh. Bintu birasobanutse. Mhm. Aho nzanzamukiye namenye ko umukuru w'igihugu yahamagaye. Yahamagaye abari bahagiye bose. Mhm. Mhm.
arabaganiriza arabacyaha abereka inzira wanengute ni umukuru w'igihugu ibyo yarabikoze icyo nge ngomba gukora ni ukureba abacyashywe ese naramuka mpugize n'uwo mpura nawe atangiye kunyuranya n'inama yawe nkamubwira nti sigaho nti ntabwo yuko inama wagiriwe n'umukuru w'igihugu icyo nicyo banenga ndamutse ntagikoze nkamubwira nti mwana wa mama uri wibagiwe aka kanya ko umukuru w'igihugu yaguhaye inama zo gutandukana n'ikibi ntagikoze icyo gihe abantu bangaye ubu rero kugeza ubu abantu twese turacyakurikira ngo turebe ko inama bahawe bazishyira mu bikorwa kandi ngewe abenshi mura nabo mbona baratangiye barabyumvise murareba iry'ubukuru mukabona basanga barazumvise bwaza barabyumvise yego reka tuve kuri iki ngiki honorable Gatabazi bisiga iki byabaye mu Kinigi bisiga iki by'abakono abato batari gito mu Rwanda ndetse no ku gihugu muri rusange kugira tujye kwinda ingingo bisige ko mbere na mbere abanyarwanda tudakwiye kwibagirwa na rimwe akaga ivangura ry'amoko ryasigiye ryateje abanyarwanda kuva muri 59 bisige ko abanyarwanda bagomba kutibagirwa na rimwe ko abanyarwanda bahererejwe hanze imyaka 30 kubera ivangura ry'amoko abanyarwanda bamenye ko batagomba kwibagirwa ko muri genocide yakorewe abatutsi muri 1994 imbaga y'abanyarwanda bo mu bwoko bw'abatutsi irenga miliyoni yishwe izira ubwoko bisige ko abanyarwanda batagomba kwibagirwa ko kuva muri 1996 kugeza muri 2001 abaheza nguni bari muri leta y'isi y'abatabazi batsinzwe ariko ntibemere gutsindwa bakagaruka mu ntambara y'abacengezi bagaruka kurimbura imbaga y'abanyarwanda banabaziza ko bagumye muri bemeye kuyoboka leta y'ubumwe bw'abanyarwanda iyo ntambara igasiga izahaje abanyarwanda cyane cyane igihugu cyose ariko cyane cyane abo mu majyaruguru n'iburengerazuba noneho rero kubera ibyo byose abanyarwanda tukagomba kumenya ko ivangura iryari ryo ryose ari ikizira ivangura ry'amoko ari ikizira ya ivangura mu mashyirahamwe y'ibimina y'amashyirahamwe ayari yose amashyirahamwe avangura aronda ubwoko ayo akabireka akaba amashyirahamwe afunguye imiryango kuri bose yego hanyuma n'iyi mico mibi yari itangiye kwaduka yivangura amacakubiri ashobora imyitwarire n'imivugire ishobora kuzana andi macakubiri mu banyarwanda mu bukwe mu gusaba umugeni yego aho umuntu umuco w'abanyarwanda ajyana isuka igenda imbere y'inka y'inkwano bamwe bakayanga yego ibyo bishobora kuganisha mu ivangura aho babaza umuntu ngo urakwa inka muzihe ni muri za zindi zagira inka cyangwa uri umutunzi bishaka kuvuga ngo izagira inka rega
ni gahunda yagira inka mu Nyarwanda ni gahunda nyakwa perezida wa Repubulika yatanze inka ngo umunyarwanda wese agira inka nk'amata anwa amata mwana anwa amata kugwingira biveho inka zibyare zororoke agurisha amafaranga agira ikene yivane mu bukene ayitange nk'inkwano abone umugeni none wowe urayikerensa mpande urashaka no kuvuga ko ababonye izo nka baciriritse kuko bageranye ngo nizagira inka niza abatunzi urashaka kuvuga ko ari hasi y'abatunzi ibyo nabyo bicike ikindi yego tujye kuyindisije oya burese kuri icyo hari n'ikindi kintu bazana mu bukwe ngo harya nguje gusaba ngura kwa nguru wa mukiye cyiciro ibyo byiciro nabyo bigomba kuvaho kuko uko ni nako ibyiciro byo by'abahutu abatutsi n'abatwa niko byatangiye uhoro buhoro ubu rero tutangiye kuvuga mwaka avuga ngo yango ntabwo ngo ndi mu cyiciro ngo cyakane no kuvuga icyiciro cy'abakire arega n'abakene bagomba kubona abageni yego ibyo bintu bizana ivangura bigomba gucika yego uyu munsi nibwo hamenyekanye amakuru mashya kuitwa Kazungu Eric Denis ko ku itariki 11 z'uku kwezi kwa 9 aribwo Ribu yashyikirije dosiye y'uyu mugabo ubushinjacyaha uyu mugabo akurikiranyweho ubwicanyi gukoresha undi imibonano mpuzabitsina ku gato no gukoresha bikangisho mu kwesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya uyu mugabo witwa Kazungu wa mubyeyi we wo mu Busanza hano y'i Kanombe sinzi nimba inkuru ye umwana yibonye ba iyo nkuru nayumvise naranayisomye ahubwo ngewe aho ntemeranye nawe umbabarire nuko uvuze ngo uyu mugabo ngo yari umugabo ahubwo nuba aracyari umugabo none umugabo yishe abantu arakora imibonano muzabitsina ku gahato arambura ubwo uwo muntu mu muco w'u Rwanda bakiri umugabo turamwitigize ikigwari bamwita umugabo na kasi bamwita umugabo n'abashaka bamwita umugabo yego umushyize muri kadere mu rwego rw'abagabo buriya nitwe tworora ibibi noneho niba umuntu akora biriya akitwa agakomeza kwitwa umugabo n'abandi barashekera babikore bati natwe twitwa abagabo kandi ntawanze kuba umugabo kuba umugabo biraharanira babiharanira se bakora biriya yego ni nkuru wakiriye gute personal ku nkawe ubwawe mbyukuri byarambabaje mbere na mbere ariko wowe urumva muri si muri kamere muntu no muri kamere y'inyamaswa nta muntu ndumva wica uwamaze gukorera imibonano mpuzabitsina yego vurema simbizi na muri abashakashatsi muri abanyamakuru musoma byinshi ariko ibyo bintu ntabwo biri mu muco w'abantu ndetse nta nubwo biri no mu muco w'inyamaswa mu muco w'ibisimba nawe ntibishoboka imibonano mpuzabitsina ntibangikana no kwica no kwicwa icya kabiri rero kwica abantu
ukurikirana ukageza ku bantu bagera kuri 10 nabangahe numvise ako subwo aho aho ukwiye kwicuza bwana Kasine ukwiye kwicuza wowe wa mwisi umugabo umuntu ntabwo ari mu rugamba rwo kubohora igihugu yisha abantu 12 umwisi umugabo ukwiye kwicuza mbabarirwe pe yashegeshe imbaga nyarwanda y'umuryango nyarwanda yawushegeshe mu byukuri ibyo nambabaje yego biteye agahinda kandi byababaje buri wese wabyumvise mu byagarutsweho cyane abantu bati ntabwo byumvikana uburyo umuntu igihugu kiri organized kuri uru rwego gifite inzego za leta guhera kuri mutwara sibo kugera ku rwego rw'akarere uburyo umuntu yica abantu barenga 10 na ayo makuru ataramenyekana ati ibi bintu rwose bine n'urusobe kuri wowe mbere na mbere ibyo nibyo ntabwo byo nibyo inzego mbere na mbere abaturage bahatuye habaye mu burangare inzego zahatuye habaye mu burangare umuntu yakwica umuntu umwe akica babiri ariko kugera kuri batatu kugera kuri 12 harimo ikintu cyo kudakurikira ariko rero ni kwa kundi kwirara ngo dufite amahoro ngo dufite umutekano ngo ntacyo tubuze bikabuza abantu gukurikirana imyitwarire y'abatuye umudugudu y'abatuye isibo ubuze ko dufite urwego rugera ku isibo mu isibo nta kintu cyakagombye kuba kiri ngo munsi kirari kitamenyekana hariraye ahubwo dukwiye kwikosora none baba atari bariya biraye gusa abantu twese mu gihugu cyose dukwiye kumenya ko ikitwa umutekano giharanirwa isogonda kwisogonda uranga isogonda imwe umutekano urahungabana kandi kugira ngo uzongere usubiranye ugarura amahoro bikazagutwara igihe kirekire batu uko bigaragara ntabwo ibi bintu bya kazungu byaba bitarimo amaboko y'abakomeye tumesa abantu y'imitwe ibi bice by'umubiri ati nubwo baba batari abakomeye ariko ntabwo iki gikorwa cyakorwa n'umuntu umwe shora kuba araboroheje cyangwa se abakomeye atari kubyenda kose nimuhura n'abakuru muzabatubariza uko bigaragara iki gikorwa umuntu umwe urebye ntibyumvikana koko ariko ubwo tugira imana rib ikaba yarabyiyemo ikaba yaratangiye kubikurikirana uwo ari we wese wabigize mu ruhare rwaba uruziguye rwaba urutaziguye azamenyekana ariko iby'abantu bavuga byo mu by'ukuri ntabwo byumvikana ko umuntu umwe yakwica abari abantu 12 bose ngo abishobore ariko kubera ko ntabimenyeso dufite ntitubyemeze ikizabitwemeza n'iperereza ryatangiye gukorwa muri RIB kandi RIB turayizera izatugezaho ukuri aho guherereye abanyarwanda bagiye bibaza bati ariko se nyuma igihugu aho kigeze biva hehe kugira ngo umuntu abe yagishobora gutinyuka yifata umuntu umwe amwice yongere uwa kabiri yongere uwa gatatu yongere uwa kane yongere uwa gatanu akomeza arigere ku icumi leta y'umwe bw'abanyarwanda nta kidakora ngo itoze abanyarwanda kubana neza kubana mu mahoro ubundi icyo kora hari naho nabonye
ngiye kubivugira ubundi na mbonye akanya ko kubivuga hari aho abanyarwanda usanga baririmba ngo amahoro twarayabonye ni byiza ariko uko twayabonye ni nako tugomba kuyaharanira umunota ku munota nk'uko nabikubwiye hari abanyarwanda rero bibwira ngo twabonye amahoro bakibagirwa guhora bayaharanira wa munota yasogonda ku sekonda abanyarwanda tugomba kwirara umuntu ni mwiza arabyinuka bikunda araririmbuka bikunda arataramuka bikunda ariko iyo yandurwe indurwe yavuye mu mutwe akora amahano arenze ukwemera ni nayo nta n'igitangaza ni nayo mpamvu wabonye Imana yaremye abantu ku isura yayo ariko bakarenga bagahora bakosa niyo mpamvu Imana yashyizeho amategeko duhora tugenda twiyibutsa buri gihe niyo mpamvu Leta y'Ubumwe bw'Abanyarwanda yashyizeho indangagaciro duhora twiyibutsa buri gihe kutabibutsa buri gihe rero ibihicyuho abagizi ba nabi buri abagizi ba nabi washobora gucibwa intege no guhora turi maso ariko tutari abasederi guhora dukurikirana tugenzura imyitwarire imyifatire ya buri muntu wese duturanye ni nayo mpamvu ari ikintu kiza kiba mu ntore zitwa imbanzabigwi mu gukumira ibyaha buri muntu akabijisho rya mugenzi we icyabaye iwanjye ukakimenya ndetse ukanakimenya kitaraba kugira ngo mburire kitaza kumitana nanjye nkakuburira nuko bigomba kugenda kuva none kugeza igihe isi izashirira kuko abantu baremwe neza ariko harimo akantu bafite muri bo katari keza k'ikibi kitabavamo bakaba rero bafashwa no guhora tubagenzura umunsi ku munsi nubwo bavuga ko ari ukubabuza kwishyira ukizana ishyire wizane ariko menye nuko ndagomba kwishyira akizana ngo umute kwishyira uburenganzira bwawe burangiraho ubundi butangirira aho icyo nicyo tugomba kumenya ngiyako turugenda tugana no ku musozo tuba tugize amahirwe yo kubabona mwa babyeyi mwe kugira ngo nanone mu byukuri Rwanda uzasigare mu maboko mazima inama ku bakiri bato urakoze cyane ariko mbere na mbere yo gutanga inama ndagira ngo nkubwire nuvuga ngo tugize Imana ngo yo kubabona nikada nibyo njyewe sinjya mbura uzanampamagara saa munani z'ijoro duhure intore ntisinzira iragoheka ni ukuvuga ngo ukoraho gato ikabibaye maso inama ku bato rero ngo u Rwanda ruzasigare mu maboko meza inama mu magambo make cyane iya mbere ni ukwanga ikibi aho kiva kikagera kabone nubwo cyaba kiri ku nshuti yawe kabone nubwo cyaba kiri ku mubyeyi wawe anga ikibi iya kabiri kundi cyiza aho cyaba kiri hose nubwo cyaba kiri ku mwanzi wawe
ariko ari cyiza gikunde kandi cyemere. Hari abantu usanga umuntu batumvikana akora ikintu cyiza ntagishimye, aho niho hatangirira amacakubiri, aho niho hatangirira inzangu. Ariko umuntu muzima aku yanga ikibi nubwo cyaba kiri ku mubyeyi we, akunda icyiza nubwo cyaba kiri ku mwanzi. Ariko urabizi umwanzi wawe akoze ikintu cyiza ukamushima ukamubwira uti ntabwo nkunda ariko ndagushimye, iki gikorwa wakoze ni cyiza. Uzi ko bishobora kuba intangiriro yo kwiyunga. Mu magambo make rero, urubyiruko rutumva rudukurikiye, ndabizi urubyiruko rw'iki gihe ntirukunda ibintu byinshi. Kugira ngo u Rwanda ruzasigare mu maboko meza, urubyiruko nirwanye ikibi aho cyaturuka hose, nirukunda icyiza aho cyaturuka hose. Ubwo rero hazazamo kwihesha agaciro. Yego. Kwihesha agaciro rero birakumanura ku ndangagaciro zose zo gukunda igihugu, kugikorera ndetse no kucyitangira. Bizaza no kuba umunyarwanda muzima. Kabone nubwo waba umuhutu cyangwa umutwa cyangwa umututsi, ariko ukaba umunyarwanda muzima ntacyo byagutwara. Ukunda u Rwanda n'abarutuye, utavangura, uharanira kwigira no kwihesha agaciro amashyi. Ego uyu mubyeyi muganiriye ntabwo mwasoza. Reka tumurekure, abafite gahunda nyinshi cyane n'inshingano nyinshi cyane, nubwo mubona rwose imyaka yenda yicuma, ariko usaza rwose umuhura nawe mu myaka icumi ukazongera guhura nawe ari kwa kundi uzadusangiza ibanga pe. Ibanga ni umutima mwiza. Ukuri pe. Ni ugukunda icyiza ukanga ikibi. Yego. Reka tumushimire cyane, Imana imugirire neza kwemera kuganira natwe. Nshimire namwe mwese twatubanye muri kino kiganiro. Nshimire n'abasanzwe bakurikira ibiganiro byacu umunsi ku munsi. Of course, kasi episode, that's my name. Kabuki.